Amasunzu yanyihamagariye ansaba imbabazi. Ndavuga nti rero uyu mugabo umpamagaye ntabwo nagenda ndi jyenyine. Pasteri yamara kubigisha ku rubuga kuko ari umudamu wigishaga akagira motivation mu bantu ku rubuga. Amasunzu agaca mu gikari akamwandikira amusaba ubushuti. Yavuze yuko ngo ari jyewe wabonanye n'umudamu wiwe. Jyewe n'ukuri nzamuye ibiganza n'abanyitegereza ku isi yose. Ntabwo jyewe nzi umugore Amasunzu sinzi n'ukwasa. Yaba ari inzobe, yaba ari igikara, yaba ari mugufi, yaba ari murebure, nzamuye ibiganza imbere y'Imana ishobora byose ku mavuta n'imitswe. Ntabwo genza umudamu Amasunzu. Jyewe Apostle Masasu. Ndi imbere y'Imana ishobora byose. Simvugana nawe uyu munsi wa none. Ntabwo ari jyewe ribu ubuse ndi umujyanama nyabaki wabwira ribu ngo nimufate Amasunzu ku bintu ibi. Urubuga rw'umusamariya mwiza rwanjye nyobora niho yahuriye na Pastor Naomi baninjirana muri ibyo byabo niba ari inkundo zabo niba ari biki n'umupasiteri umwe w'i Burundi witwa Ferdinand. Ikindi Amasunzu ko arafite umugore yashakaga iki ko rero namaze kumwereka Pastor Naomi ntamwereka ngo duhurine inshuti yanjye yamushakaga hiki ariko Naomi mwakundanye none se namwangira iki urane mpamvu nkubwira ngo poso yongwe nahaze twicare amataza ababyaye amavuta zicara nk'amata y'abashyitsi hanyuma nijeje abakunzi ba Gasaro TV n'abakunzi banjye n'abakunzi ba poso yongwe uwo munsi bizaba ari ibiro n'ibirongorano. Gasaro TV. Abakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze murereye impande n'impande ndetse tunabashimira mwese mwakoze subscribe nawe utarayikora n'umwanya mwiza ngo yikore ubone ibiganiro byacu ari byiza cyangwa se bigushimisha. Ndabasuje cyane rero aho muri kwisi yose ndetse nabwo nakibagirwa n'imigabane yose y'isi. Uyu munsi rero turi kumwe n'umugabo cyangwa se umusore bitewe nuko wamwita ugiye kutuganiriza byinshi bitandukanye. Uyu munsi akaba ari Pastor Claude kame promotion yo kumuvuga. Agaruvuga mbere dukoranye siyo mpamvu nkuvuze uyu munsi ra. Nokuri wowe uremewe. Ariko ukunda kumbwira ko kantu ahubwo reka nkakubaze uremewe umuntu utema abameze ati. Mpamvu wemewe uri umunyamakuru uri professional mu nkuru. Kuko hari n'ibiganiro bimwe twagiye dukora abanyamakuru bamwe bakabikuraho kandi byamaze kurebwa n'abantu. Bira rero ntabwo ari ubunyamwuga niba atari ugukunda no gukunda nuvuga ngo n'ukwanga akazi bakora bagakunda ibindi kandi ukuri k'umuntu nuko ahagazeho. Ibyo bintu rero bamwe ntabwo ari byiza ariko wowe uri professional mu mwuga ukora. Murakoze cyane. Hanyuma amakuru se Claude bimeze bite bihagaze bite ubuzima kuvuga Imana bimeze bite? Mbaza nibwira abantu amazina ni yayandi ni Pastor Claude Imana ifite pièce ubu nibiremwe nona. Nongeho ijambo rimwe nona hiryo ndizanya rishyashya biremwe nona. Hanyuma duheruka gukorana ikiganiro aho iyi saha gifite comment zigera muri 300 aho benshi bagiye bavuga ko comment zitandukanye atari ko se kubera iki aba Pasteri bahanganye kandi bose bari kuvuga Imana imwe abandi ati runaka meza ari cyabandi mbese buri muntu wese atanga comment bitewe n'uburyo cyiyumvamo ibintu. Ziriya comment we wazakiriye gute nk'abatanze ikiganiro? Mu by'ukuri comment bakoze comment bwa mbere banze bashimire mujyana Rwanda yaciye umugani ngo wiga rutuwanga. Rero ukora comment n'utazikora ntabwo ari kimwe ari ayicyakoza uwarebye ndamushimira urebe ikiganiro akakirangiza cyose ndamushimira ukora comment yarebye ikiganiro nawe ndamushimira ukora subscribe ndamushimira ukora mukazogera hejuru akiyabonesha akaba wa Gasaro akaba umunyamuryango wa Gasaro TV ndamushimira nukora like aho ikiganiro kijyaho buri kanya akakibona nawe ndamushimira. So rero reka mvuge ngo bose bahabwa umugisha. Nuwatukana nawe ndeka mvuge ngo Imana imuhe umugisha. Nuwavuga neza nawe mvuge ngo Imana imuhe umugisha kuko buriya umuntu atanga icyo afite ntiwatanga icyo udafite. Uko umuntu atekereza mu mutima we niko ari. Migani 23:7 niko havuga. Ndumva rero harabavuze isawa harabavuze sawa ibintu byose kandi nge ntabwo mbera hano kugira ngo nemerwe n'abantu bose kuko bura nukora ibintu byose abantu bavuga ngo ni byiza politiki za bitari mwiragenda neza ariko ntabwo mbere hano kugira ngo nemerwe na buri muntu wese ibyo navuze 100%. Ahubwo uvuga atariko aha yari kubigenza gutya uwo nguwo abavuze neza kuruta watukanye.
uvuga ati Pastor Claude wakoze ku byo wavuze, uwo nawe ndamushimira. Uvuga ati wabigenza gutya ubutaha azabigenze gutya, uwo ndamushimira. Uvuga ati uwo nawe reka mubwire ngo afite umushimira. Bose rero reka ariko muri rusange reka mubwire ngo Imana ibahumugisha. Bose reka mbashimira. Murakoze. hanyuma inyuma yaho urambwiye ati hari ibiganiro wenda nakoze nkagenda mbibura ibyo ntago ndi byinjiremo cyane, ariko wa mupasiteri kugeza iyi saha mubanye gute, bimeze bite? Cyane kerega mwese muvuga ubutumwa bwiza bw'Imana, nubwo wenda umwe avuga ati akeza Sarongo ngiye nkakeza Imana y'ukuri, ariko numva mukorera umwami umwe. Gira wenda nk'icyo umubwira. Icyambere rero navuga ndavuga ko utari umubisha w'ubwami bw'Imana wese uwo ni umwana w'Imana. Utari uwo mu babisha b'ubwami bw'Imana uwo ni umwana w'Imana. Jewe ntacyo mfa na Yongwe gihe gihari reka mbwira abantu ko ntacyo mfa na Yongwe. Yongwe ni Pasteri, nanjye ndi Pasteri, kandi ikindi data mu mwuka ntabwo ari umwe. Urumva icyo mbashatse kuvuga, kandi nayo kugira ngo mubwire, kuko Yongwe arashaka ko mwubaha nkaho ndi umwana wiwe. Ibyo kandi ntibizakunda, ntibyanashoboka. Nanjye sinshaka ko anyubaha kuko si umwana wanjye, ariko noneho reka nubahe Poso Yongwe umukozi w'Imana. Reka Poso Yongwe anyubahe nk'umukozi w'Imana, areke kwita titire zo hejuru. Yumve ko titire zirusha agaciro ubunyarwanda bundimo, ne kumva ko titire zanjye zirusha agaciro ubunyarwanda bwa Poso Yongwe. Mbere yuko tuba Poso, mbere yuko tuba Revera, mbere yuko tuba iki, turi abanyarwanda kandi turi abana b'Imana. Rero numva icyo dupfana gikwiye kuruta icyo dupfa. Icyo nicyo kintu cya mbere mbwire abatwitegereza. Urumva agenda avuga nti Sarongo umunsi umwe Sarongo yewe ashobora kuzabatizwa, ashobora kuzamubatiza, cyangwa se mo kimwe ashobora kuzaba umukozi w'Imana ndetse akazajya mpa n'ituro n'icya 10. Yongwe akavuga ati Poso Yongwe akavuga ati reka da, umuntu wemera Sarongo ntabwo twakemeranwa nawe, ni umujura, sinafasha ufasha Sarongo kwiba. Sarongo rero asaba abantu amafaranga, na Poso Yongwe asaba abantu amafaranga, nanjye asaba amafaranga, twese turaturisha. Ari Sarongo araturisha, ari Yongwe araturisha, ari nanjye ndaturisha, twese ubwo se turapfiki, ntacyo dupfaraho gihari. Kuko Poso Yongwe nta sambu yanjye yatwaye ngo murege ngo yatwariye isambu, nta sambu ye natwaye ngo ndege ngo namutwariye isambu. Twese turi abantu b'Imana, turi abakozi b'Imana. Rero ahubwo ngewe icyo mbasaba mbavuga ngo none se ntabwo twabwiriza ubutumwa abo dufite mu nsengero gusa, ahubwo tugomba kubwiriza ubutumwa n'abatarakizwa, abatazi Imana, kugira ngo tumwumvishe Imana. Dusomye ibyakozwe n'intumwa 17 umurongo wa 23, Pawulo yagiye mu mujyi witwa Atenayi, asanga icyapa cyanditswe ngo Imana itazwi. Aravuga ati rero abantu bo muri Atenayi, ubwo nagiraga iwanyu nasatse icyapa cyanditswe Imana itazwi, nje kubabwira Imana izwi, Imana rurema yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo byose. Dore iki cyapa musenga ntabwo ari icyapa cy'Imana rurema, ahubwo iki cyapa musenga ni ibigirwamana musenga. None rero ndagira ngo musenga Imana yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo byose. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, Yesu amaze kuzuka yahaye ubutumwa intumwa, arababwira ati rero nuko mugenda amahanga yose mubwiriza ubutumwa bwiza bw'ubwami, abihana mubabatize mu izina rya Data wa twese umwana n'umwuka wera, abizera mubabatize mu izina rya Data wa twese umwana n'umwuka wera. Mugende amahanga, musange ba Sarongo, musange ba Putini za Bumbogo, musange ba Mwamini za Kinyinya, musange ba bapfumu babwira mvura, musange abo mu Gisaka, abantu hirya no hino. Buretse gato Claude, ntago nguciye mu ijambo, tukiraho nabonye comment nyinshi zivuga ati uyu mugabo ashobora kujya bajya no mu bapfumu, ati ndumva abapfumu bose bo mu Rwanda abazi. Ni comment nyinshi zagiye zibyandika, tuzamutubarize abundi abapfumu yabamenye gute. Nanjye icyo kibazo mise nkibaza, uranabanyibukije kongera kubavuga. None se ubu se Poso Yongwe kavugana n'amagini yo mu mazi, avuga ko yavuganye n'amagini yo mu mazi avugana nayo.
ubuse ari ukuvugana n'amagini no kuvugana n'umuntu usanzwe w'umunyarwanda uzi Sarongo hari Nyamata mu Bugesera mu murenge wa Nyamata no kuvugana n'amagini yo mu mazi, ubwo igikomeye ni iki? Icyoroshye ni ukuvugana na Sarongo kuruta kuvugana n'amagini yo mu mazi. Urabyumva neza? Avuga kavugana n'abarozi bo muri Bukoba. Urabyumva? Uvugana n'abarozi bo muri Bukoba kuki atavugana na Sarongo w'inyamata? Ibyo jewe nibyo mbavuga, kandi kuvugana nabo si icyaha, ahubwo icyavagamo icyakabaye cyiza kikavamo nuko abantu bakizwa bakavuga bati twakabaye. Uwundi Bibiliya uwirata yirate ko yamenye Kristo Yesu, none uwundi uwirata kandi yirate ko hari umunyago yanyaze shitani akawuzana kuri Kristo Yesu. Rero dukwiye kwirata ko twanyaze ahubwo tukazana kuri Kristo Yesu. Uyu munsi wa none rero mbwire apostle yomwe mubwire ngo akitaka kwamba tukae kwenye meza ni lazima vita iyishe. Vita ya maneno sio nzuri. Nashaka ko twicara ku meza tukaganira ku by'ubwami bw'Imana. Ni byiza ko twicara ku meza tukaganira ku by'ubwami bw'Imana, kuko arashaka ko mujyana mu kirere nkamwubaha, ntabwo bizakunda. Ese ubikoreye kashaka kumwubaha. Gusa aravuga ngo nguriya n'umwana, uriya nuwo gufashwa, nuwo gufashwa, kuko nabamuha nawe baramufasha, kandi ibyo yabonye nawe Imana yaramufashije. Rero gufashwa si icyaha, gufashwa si icyaha, ahubwo kuba atarahise aza kumfasha kimara kuva mu kiganiro nicyo cyabaye icyaha kuri we. Kuwe gufashwa si icyaha, gufashwa nta udafashwa. N'ubu Rwanda narwo rufasha ibihugu kugarura umutekano. Rero urumva gufashwa ni ibintu bibaho iteka ryose, nta muntu udafashwa, n'ibihugu birafashwa kandi bikemera gufashwa. Ahubwo apostle Yongwe buriya yakabonye narinkwiye gufashwa agahita aza kumfasha. Rero nundi wese uri bubone rwose akwiye kumfasha, n'ukuri ko Imana ufasha. Gufashwa si icyaha. Hanyuma ni cyo kintu wabwira aba bantu bagufasha ukundi mu ishusho itari nziza? Hari abo wenda winspiraga mu ijambo ry'Imana, hari benshi bakugenderagaho nk'umuntu w'umupasteri wabwiriza ijambo ryiza, ariko ejo bundi bakaba bakubona mu yindi shusho. Gira nk'icyo wababwira aba bakunzi bawe bose bari bakuzi nk'umuntu mwiza, wenda bagufashe mu yindi shusho. Abafashe mu ishusho rero na Yesu ntabwo bamufashe neza, kuko Yesu nta unezeza rubanda, nta uneza rubanda, kuko Yesu yaravuze ngo niba tumva ibyo mvuga, niba tumva ibyo avuga, bazemezwa n'ibyo akora. Rero jewe ibyo navuze hari abo byanejeje, hari nabo bitanejeje, kandi nta uneza rubanda ni ku Munyarwanda yavuze. Ariko mbabwire ngo jewe ndi pastoro, ijambo ry'Imana riba muri jewe. Imana yampaye umwuka, yampaye impano y'ijambo. Kandi ikindi icyatumye mvuga ngo apostle Yongwe nuko yari yanyendereje. Yatanyendereza ntabwo nari kumwendereza nanjye, yatamvuga sinari kumuvuga. Rero kandi kida namuvuze nabi, navuze ibihari. Noneho reka musaba ikintu kimwe. Yavuze ko twahuriye ngo mu biryogo, ngo ampari ifuti. Ni byiza ko yampaye ifuti, nawe Imana yamuhaye ifuti kugira ngo azajye hari ifuti abandi bari kunsubiza. Nicyo gisubizo ntanze, nawe yahawe ifuti n'Imana kugira ngo nawe azajye yitanga ku bandi. Ikindi yavuze ko twamenyanye ejo bundi, ntabwo tugiye tumenyanye ejo bundi. Yongwe muzi kuva kera, muri ADPR Gakinjiro mu cyumba cy'amasengesho cyo kwa gatatu. Icyo gihe nari umukozi w'Imana, nakoraga Imana nanjye. Ikindi 2007 asohoka muri ADPR atangiza itorero Nyabugogo Focus House hari abacururiza imyaka. Apostle Yongwe ndi mu bantu bakoze contribution yo kwishyura sari yo kugira ngo Horebu Holy Church itangiriremo. Rero ntakwiye kuvuga ngo tumenyanye ejo bundi se kubera iki? Ibyo shaka kuvuga ngo ikibazo rero ntareke guhunga ukuri nta muntu guhunga ukuri, kuraryana yego, ariko ukuri kurakanakiza. Naze twicare tuganire, abantu batwitegereze, batubone turi muri zitaraba. Ibyo nibyo byonyine bikwiriye kuba ku bwami bw'Imana. Naho ibyo kuvuga ngo ndi umwana, ngo bari abana, ngo bari n'abana, bara ni ibiki wese ubu mu bwami bw'Imana nta muntu mukuru haba. Ubuse uwagutumira agatumira n'umuntu witwa Yongwe, cyane ko no muri comment bakomeje babinsaba, wakemera ko mwicara mugakorana ikiganiro? Ukuri kw'Imana dore nzamuye ibiganza, amata yababyaye amavuta, kandi jewe nzitwara nk'amata y'abashyitsi, nzicara nk'amata y'abashyitsi. Hanyuma nijeje abakunzi ba Gasaro TV n'abakunzi banjye n'abakunzi ba Apostle Yongwe, uwo munsi bizaba ari ibirori n'ibirongorano. Ubwo uruhande rumwe rubyemeye, ndagerageza no kuvugisha urundi ruhande. Ubwo nanyemerera bazabibona, nanabyanga nabwo nzakubwira ko ubutumire wampaye ngo ngeze kuri mugenzi wawe bitakunze. Hanyuma dukomeje, hari umupasteri watangaje kuri
Pastor Claude amagambo wenda ntago ndi buyavuga ariko hari cano runaka nashatse kuvuga izina yatangarijeho wowe Claude ubundi uri Pasteri Rwamasunzu ndakeka ariko yitwa mwamufitanye ikibazo Rwamasunzu Joshua ahubwo icyantangaje kimwe muri byo nuko umuyobozi w'iyobokamana yabazaga Rwamasunzu nkaho atamuzi kandi Rwamasunzu aza kunsaba imbabazi ahitwa Romazi Kofe mu marembo yakiye nige wamuhuje na Rwamasunzu akeneye kwamuha ikiganiro kimbitse kuko yari amaze gufungurwa yavugagaho kushaka kwica umugore we ngibyuma gucinya umuwo bashakanye ari mu rukundo n'umunyamerika kazi ibintu nk'ibyo Rwamasunzu yanyihamagariye ansaba imbabazi ndavuga nti rero uyu mugabo umpamagaye ntabwo nagenda ndi jyenyine abagabo ntanga ibyo byose Romazi Kofe ni ahantu hari kamera urabyumva neza mfite n'itariki twicariyeho ndazifite ziranditse ndazifite jewe Romazi Kofe ni coffee shop hari kamera zirakamera ntabwo habeshye nari nicaye na poso nari nicaye plutôt nari nicaye na Joel umuyobozi w'iyobokamana TV nicaye n'umupasteri witwa ndi mubanzi cyandi kumana Emmanuel wa Kimironko nicaye na Pasteri Rwamasunzu Joshua muri Romazi Kofe hari kamera zirakamera nuvuga ngo nta ibyagiyemo ntabwo byavamo uyu munsi wa none biracyahari rero niba bihakana bazaze twifashishe kamera zo twifashisha Romazi Kofe iyo tariki igenda yifite n'ikiganiro twagiranye nshobora kuba nanakibona ndetse hagataho igihe rero ibyo avuga ngo yaje kunsaba imbabazi ndamubwira ngo rero ngewe imbabazi unsaba uyu munsi anavugamo n'umupasteri umwe sinshatse kumutangaza we sinshatse kumuvuga umupasteri aramuvuga ndetse aravuga atari ko sinshaka kabimenya ndavuga nti kubera iki udashaka ko abimenya ati twicaye tukuri mu Uvinga ku rubuga rwa East Africa rwanjye ndi kumwe n'uwo mupasteri niwe wawe nabimbwiye ngo tubikore kugira ngo twinjize Naomi ku rubuga rwa East Africa turaho Naomi ni muntu ikinge Naomi ntago muzi ariko numvishe uvuga umuntu witwa Naomi ndibuze nawe kumukubazaho gato hari comment nabonye yamuvugagaho Naomi no mudamu wo muri Amerika twahuriye kuri social media nkuko twahurira nkuko nahura n'umuntu ku Gasaro TV so tubinshuti ntabwo ngiye kuvuga ngo n'umuntu wamuje nawe ngo bikingo njye ngo mbeshye nta buryarya bwa mu mutima wanjye giye ibyanjye ni gutya kandi ibyanjye birangira ku kanya urane mpamvu nkubwira ngo poso yongwe nahaze twicare amataza ababyaye amavuta hanyuma noneho abibaza byinshi yongwe nataza poso nataza muzabara amakosa kuri poso yongwe ariko kurwangira uruhande genda hari so uwo ayo rero Naomi Pastor Naomi ni umudamu ubwiriza ubutumwa kuri Munara Satellite mu kirere urubuga rwitwa ijwi ry'ibyiringiro sauti ya tumaini wala voice of hope turamenyana gutyo mubwira ko mfite urubuga runyuramo ijambo ry'Imana rwitwa umusamariya mwiza intego y'uwo musamariya mwiza yaje mu kwa kane kwa 2020 twinjira muri guma mu rugo ya mbere ubwo insengero zari zikinze abantu batabasha guhura mu midugudu mu tugari nta bantu bemerewe kugenda nta bikorwa bihari nibwo rero umusamariya mwiza wavutse nyuma ugiye abakozi b'Imana batandukanye bigisha bijambo ry'Imana ijambo ritambuka saa 12 z'igitondo na saa 6 z'amanywa na nijoro saa 3 z'ijoro na nubu kandi biracyakomeje saa 3 z'ijoro urubuga n'ubu ruracyakora ruracyahari birangiye rero icyakurikiyeho nibwo naje kumenyana na umudamu Naomi wo muri Amerika duhura ku rubuga twahujwe na social media sinamukamira mu kitoze n'ubuno mbegere bisubiremo nyuma yaho nibwo yaje kunsaba ko namushyira ku rubuga nari nananze no kurumushyiraho kuko amatiku y'abantu gihamwe ndayazi kandi ibyo nangaga nibyo byabayeho
dutangira ni ruto ni ruto gutyo twinjira mu rubuga aranadusengesha yigeze no kudusengesha amasengesho ya 40 days y'iminsi 40 turayasenga nyuma y'iminsi 40 Imana ikora n'igitangaza nyuma haza kubaho impamvu mvuga ngo sinamukabira mu kitoze yishyurira n'abantu bamwe mituweli agira n'ubufasha bw'atanga ku bantu bamwe mu buryo buri official ibintu bidaciye ku ruhande nyuma yaho muri mbere yaho Pastor Rwamasunzu twari kuri aromazi ubwa mbere yaho ubwo nakubwiye twahuye n'ubwari ubwa kabiri nyuma yuko afungurwa mbere yuko afungwa twahuriye aromazi ari gewe nawe n'abapasteri bageze kuri babiri bandi twari turi kumwe sinshatse kubavuga amazina twicara aromazi Pastor Naomi arampamagara kuri video call ndamubwira nicaye ahantu ndi kumwe n'abakozi b'Imana muri bo harimo Rwamasunzu Joshua harimo n'undi mupastor umwe witwa Pastor Ntambara Saturday kugira ngo noneho ngaragaza ukuri kuko ngiye kuvuga ngo sinamuvuga nabangiye kubeshya kugira ngo ngaragaze umucyo Pastor Ntambara Saturday nta muntu utamuzi ndamushuje mu izina rya Yesu twari kuri aromazi noneho Naomi abona Rwamasunzu Pastor Saturday we bari basanzwe banaziranye kuko twabanaga ku rubuga rw'umusamariya mwiza bose noneho nibwo Rwamasunzu yasabye ko namushyira ku musamariya mwiza TV ku musamariya mwiza mushyira ku musamariya mwiza ubwo afite urubuga nawe rwitwa East Africa turiho nk'abashumba batandukanye bo muri Kigali nanjye mukize ku musamariya mwiza asanzeho Pastor Naomi wo muri Amerika bahurira ku musamariya mwiza akajya yandikira Pastor Naomi aciye mu gikari Pastor Naomi yamara kubigisha ku rubuga kuko ari umudamu wigishaga akagira motivation mu bantu ku rubuga Rwamasunzu agaca mu gikari akamwandikira amusaba ubushuti nawe akabinyoherereza akambaza uyu muntu uramuzi ndavuga ndamuzi ariko ntambwira ibyo bavugana ntabimbwire nyuma yaho rero nibwo na Pastor Naomi twagiye mu masengesho y'iminsi 40 tujyavuyemo haje kuba igikorwa cyo kwishyura abantu mituweli abadafite za mituweli nta list yakozwe ngo ije muri Amerika ngo amazina y'abantu agiye muri Amerika ni umubare uvuga ngo umubare umuryango uyu n'umuryango uyu n'umuryango uyu n'umuryango uyu muri abo rero nyuma yaho nibwo ngire ngo Rwamasunzu yagize ishyari ritari ryiza burya ishyari ryose ntabwo ari ishyari ryose ntabwo ari ribi hari ishyari ryiza kubona inzu nziza ukavuga atari ko ngize ishyari ryiza ryo kuzubaka inzu ngize ishyari ryiza ryo kuzagura ikintu ni ishyari ryiza we yagize ishyari ritari ryiza nyuma amukatisha ruhinga nyuma kuko ubu niwe wanyiteje niwe wagiye kuyoboka Mana TV ubundi gihe nanamusabiye n'umugisha nanabivuyemo ntashaka no kubigarukamo niyo mpamvu ugenda bavuga abantu banyitegereza bomva ukuri noneho icyakurikiyeho Pastor Naomi aza yarafite nimero 2 aza kwifutinga ku rubuga arampamagara arambwira ngo shyiraho iyi nimero iriya nayikuyeho kumbe yamaze gucishwa ruhinga nyuma na Rwamasunzu kwera ibintu by'ibigurupe byo byinshi ngiye kureba tuba turimo kumbe yarandifutinze ashyiraho Naomi kuri rwa rubuga rwa East Africa arifutinga n'umudamu wiwe Rwamasunzu akuraho umudamu we akuraho nanjye kugira ngo twese tudahuriramo ku rubuga rwa East Africa ari giye uziranye na Naomi n'umudamu wa Rwamasunzu n'umudamu wa Rwamasunzu tuvaho biza kugenda gutyo nyuma yaho Naomi nanone aza kurifutinga ku rubuga na ya nimero yari yambwiye ngo shyireho nayo irarifutinga nayo aza gukora lift birangiye rero icyakurikiyeho hajya muhamagara rimwe na rimwe akitaba ubundi ntiyitabe ubundi akambwira ati nagize akazi kenshi nagize akazi kumba ari ku rubuga rw'intuze rwa East Africa rwa Rwamasunzu nuko ubwo nyuma rero Rwamasunzu nibwo yaje gufatwa arafungwa
gukurikiranwaho guhatwa ibibazo ku byabazwaga byo gushaka ngo gutera icyuma umugore we n'ibiki ibyo simbizi no kwarwa amasuzuma rw'iwe gesimpazi. Nuko ubwo nyuma yaho afunguwe nibwo yanyihamagariye arambwira ngo arashaka. Amaze kumbwira ngo arashaka naramubwiye nti duhurire hehe, naramubwiye nti nsanga kuri hoteli yitwa Igitego hoteli iri munsi hano mu Gihogere. Noneho arambwira toya aho sinahaza ahubwo duhuriye kuri Aromazi Coffee. Duhurira kuri Aromazi nibwo najyanye n'uwitwa Sengurebe Joel umuyobozi w'ikinyamakuru cy'iyobokamana TV. Arambwira aturikoze atuzi ko ngiye gusaba inkuru uyu mugabo asobanura ibyamuvugagaho kugira ngo atange ishusho. Turatambikana no muri Aromazi na Sengurebe Joel umuyobozi w'iyobokamana TV. Ahubwo ngira natangaje uburyo yamubazaga nk'umuntu utamuzi, ntamubaza ibibazo yakabaye amubaza, ntamuhata ibibazo yakabaye amuhata, akamubaza nk'umuntu mu buryo niyo mpamvu navuze ngo abantu umunyamakuru agomba guca hasi hejuru. Niba unzi ikintu wanyicaritse imbere yawe mbaza, kuko mba ndi imbere yawe kugira ngo ngusubize, kuko ansaba imbabazi yansabye imbabazi ndi kumwe na Joel w'iyobokamana TV. Unabishaka naha birimo muri telefone yanjye. Ibyo nkubwira ndi serious ko niko kuri, kuko nagaruka mu kinyamakuru kindi ari bugarukemo amajwi nzayaguhereza. Hanyuma tukiraho wenda dufite n'umwanya muto nenda bizi ufite izindi gahunda. Hari amakuru mfite yuko yavuze yuko ngo ari jewe wabonanye n'umudamu wiwe. Jewe n'ukuri nzamuye ibiganza n'abanyitegereza ku isi yose. Ntabwo jewe nzi umugore rw'amasuzu sinzi n'ukwasa. Mwabonanye mu buhe buryo? Yaba ari muremure, yaba ari mugufi, yaba ari inzobe, yaba ari igikara, n'ukuri kw'Imana simuzi ukwasa. Ikibazo nibaza kubonana kugira yavuze ngo nigemo nabwiye umudamu we ngo gira n'ukuri nkurahiye Uwiteka. Hirya y'ejo nari mu kare ka Gisagara. Mwene wa nibwo nari mu kare ka Gisagara. Mwene wabo n'umudamu wa Rwamasunzu niwe wanyihamagariye kuri nimero ntanamuzi. Nubu izina nanditseho ngo muramu wa Rwamasunzu. Namubajije witwa ndi, arambwira ndi muramu wa Rwamasunzu bari kubandika. Arambwira Rwamasunzu rero twamugiriye inama, twabonye ikiganiro ku Mpanuro TV biki buriya biriya byose twari twarabimubwiye kuva kera. Buriya mwebwe urwandiko mu rubonye twe twari turumananye iminsi n'iminsi, ahubwo sinzi uburyo rwasohotse rwamuhagarikaga muri Restoration Church. Ndavuga giye nta mpamvu ya Rwamasunzu, nta mpamvu ya Pasteri, ibyago bibaho, shitani atera abantu, ariko Imana izamugarukaho. Kuko Yesaya 54 umurongo wa 7 haravuga ngo mbaye nkuretse akanya gato nzongera kukubaka, nzakugarukaho kandi ninkugarukaho nzagukoranya ngufitiye imbabazi. Rero jewe sinzi umudamu wa Rwamasunzu, nawe ubwe ntabwo nzi, kereka kuba yambona ku bitangazamakuru gusa, ariko umudamu wa Rwamasunzu ntabwo nzi, nanjye simuzi, nta naho twabonahuriye, sindanamubona ukwasa, yaba ari inzobe, yaba ari igikara, yaba ari mugufi, yaba ari murebure. Nzamuye ibiganza imbere y'Imana ishobora byose ku mavuta n'imitswe. Ntabwo genza umudamu wa Rwamasunzu. None se jewe najya gusenyera Rwamasunzu, ubu jewe ureba Sandra cyangwa se n'abakunzi bagasaro TV, reka mbari ho nsubiriza kuko Yoweri byamunaniye kumpamagara ngo nje gusubiriza ku kinyamakuru bavugiyeho. Ubundi n'uburi umunyamakuru professional, niba ukoresheje umuntu inkuru umuntu akavuga hamagara na wa wundi yavuzemo kugira ngo nawe azatanga ubusobanuro. Noneho jewe ndi mujyanama ki wagira inama nyakubahwa Apotre Masasu Joshua Ndagije Imana, umuyobozi mukuru w'itorero, umuvugizi mukuru akaba na representant wa Restoration Church mu Rwanda no hanze. Afite abajyanama bakomeye, afite abaprofeseri muri Restoration, afite abadocteri muri Restoration, afite abayobozi b'inzego za leta zimwe na zimwe zisengera muri Restoration bamugira inama, afite abajyanama bihariye biwe bamugira inama. Jewe Apostle Masasu ndi imbere y'Imana ishobora byose simvugana nawe uyu munsi wa none. Icyo ni kimwe. Rero icya kabiri, ntabwo ari jewe ribu ubuse ndi umujyanama nyabaki wabwira ribu ngo nimufate Rwamasunzu ku bintu ibi nibi. Ibyo ni ibintu nawe akwiye kwibaza akanisubiza. Je sindi umujyanama wa Apostle Masasu, sindi n'umujyanama wa ribu habe namba na gatoya. Na ribu usibye kubona ibyapa byanditseho ngo ribu, sinzi rwose jewe iyo miryango ntabwo nyizi. Glo bakurikirane rwose ibyo Rwamasunzu yatangaje mu Iyobokamana TV ni ibinyoma
byambaye ubusa buri. Uvuze ijambo ryiza wenda nawe nzamuvugisha numve ko wenda nawe yazamo ikiganiro. Nimero yayikuye ku rubuga rw'umusamariya mwiza rwanjye nyobora, niho yahuriye na Pastor Naomi baninjirana muri ibyo byabo, niba ari inkundo zabo, niba ari biki, n'umupasteri umwe w'i Burundi witwa Ferdinand Mukunzi Ferdinand, barangije banca inyuma, ahubwo batwara abantu bo ku rubuga rwanjye babajyana ku rubuga bahise bashinga urundi rwitwa ngo ijwi ry'ibyiringiro rwamasunza abadimini warwo, kandi rubu rwa kabiri kurwa afite rwa East Africa. Uwo murundi nawe abadimini, umupasteri witwa Emmanuel wa Kimirongo nawe bamugira dimini, nyuma yaho baramuri muvinga bamukuraho. Naomi nawe abadimini kuri urwo rubuga. Nuvuga ngo ni shari ribi ryabiterwa amasunzu n'inda nini z'abantu kumva ko Korode arakize, Korode ahuye n'umunyamerika kazi, Korode ahuye n'ibiki rwose. Mu by'ukuri nsubije abakunzi b'Agasaro TV n'abakunda kureba Iyobokamana TV, biriya ni ibinyoma gusa. Ikirirwa amasunzu ko arafite umugore yashakaga iki? Ko rero namaze kumwereka Pastor Naomi, ntamwereka ngo duhirwe inshuti yanjye, yamushakaga hiki. Tukira aho ngaho, hari amakuru mfite ko Pastor Naomi ari we wakwanze ahubwo mukarwara trauma. Yanyangate se azabikubwira. Ya niwe mbibajije uko nabibonye no muri comment zanjye ati Pastor Naomi yanze Claude, ubwo Claude arwara trauma bituma akora wenda ibibi. Ni nacyo kibazo cya nyuma giye bisorezeho. Rero ntabwo ari je, sindi uwa mbere, sindi uwa kabiri, sindi uwa gatatu, sindi uwa kane na gatanu. None se wakanga umwe yakanga abantu batanu. Abantu batanu barwara trauma. Icyo ni ikibazo wabivuze uzakimusubiza. Ariko Naomi mwakundanyeho. None se namwangira iki? None se kwagana ni icyaha. Kuba yari yemeye kujya ku rubuga nyobora rw'umusamariya mwiza, akemera gufasha abantu bo ku rubuga nyobora nka dimini w'urubuga, akemera kugira icyo yabafashaho, ubwabyo byari urukundo yari yanyeretse. Nanjye nahise mwereka umutima mwiza rwose. Mu by'ukuri kubeshya ni icyaha. Naomi ntacyo giye namushinja, gusa icyo namushinja ni amagambo, kumva amagambo, guca mu gikari atabanje kumenya ko umugabo yubatse afite umugore n'abana, yagombaga gusenya urugo rw'abandi, nta kindi. Kuko kuri jeweho ntawe ari kumubaza ngo ibiki n'ibiki, byari funga twende muzigo. Ariko kwa Rwamasunzuho hari ingufuri. Yes. Reka nsoze rero ngana ku musozo. Bya bintu bya Pasteri biba bikomeye wana. Hari abanyarwanda jya ngo abagabo bapfa amafaranga ngo akenshi n'umugore. Nge numva icyabiteye ahanini ari umugore. Reka twisoreze. Biruvuze amafaranga n'umugore. Buriya reka nkubwire, abagore bubahwe, ababyeyi baratubyaye, ni bashiki bacu, ni ba mama wacu, ni ba masenge, ni abayobozi bacu, abamama mwubahwe. Rero amafaranga n'umugore, umuntu reka nkubwire ikintu kimwe. Uzi ko umuntu ashobora kukugabira inka 3, 4, 5, kavuga ngo nkugabiye inka ni yayo, ariko nta muntu uragabira undi umugore ngamubwire ngo nkugabiye umugore wanjye mujyane nzongera musubirana. Igisubizo nakihaye. Reka nkubwire ngo wakoze cyane, kandi n'ikindi gihe nitugukenera tuzakubona. Oya nukuri yewe ndabemera, nemera Agasaro TV, muhabwe umugisha. Abantu nibakore subscribe, bakande hirya kazogera hejuru aho, bakorera like, bateye ahantu hari igikumwe bakoreho like, nukuri kugira ngo bajye bibona ibiganiro by'Agasaro TV. Hanyuma umuntu ashobora kuvuga ati ariko Pastor Claude namubonane. Kandi abankundaga nibakomeze bankunde. Buriya munsi nagiye mu murenge no mu rusengero rw'Imana, magambo azashirivuka kuko buriya ikibitera ikibi nakanwa. Kanwa rero akanwa karimo indya ntikavuga. Burana uzumve nta muntu ushobora kuvugana ibiryo mu kanwa ntibibaho. Uburendya nizumara kuboneka mu rugo, ibintu bizabi amagambo azabashizivuga. Rero mbwira abantu ngo Imana ibaho umugisha, abarwaye ubahe gukira, abafite ibibazo bitandukanye ubasange, bagarurire piesi, abatakaje piesi ubahe piesi. Nkuko imodoka itabura piesi, moto ntibure piesi, indege itabura piesi, amazi atabura piesi, n'abantu iyo bavunitse babona insimbura ngingo. Abo bose bakire piesi zawe. Ni mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amena. Gasaro TV.